Hallelujah, Yesu. Umuntu muvandimwe yagutabara buke ukwezi ariko mubwiye ukundi gukurikira yavuga ko wakabije. Hallelujah. Amen. Ariko ngo tuba hafi buri munsi kuva ku wa mbere. Hari n'ababyeyi baba bafite uduhinja ntabwo baba hafi y'uruhinja ngo bamare ijoro ryose, azasinzira akerekera agata ukuboko akasama akagona, umwana Imana igakomeza ikabumba agahinja kugeza aho umuntu azabera umuntu muzima, kuko Imana iri hafi y'uruhinja. Imana iri hafi ya Mushumbano, yari yabuze umuvandimwe, yari amakuru yo kuba akiri hariya, ariko ni muri hafi karamutera ikomezi akavuga Imana. Imana iri hafi yacu. Nanezerewe nuko umuvandimwe yavuze Imana iguhurisha. Samuel yaravuze ngo se twaheranwa n'agahinda k'inzara dufite, ni ukuvuga ngo amateraniro yose uhagarara ati urebye ibibazo dufite tukavuga ngo uko tubigize ntituterane, ni ukuvuga ngo amateraniro yose, kuko uyu karabura umuvandimwe twaje kuba tutaramwanamira ngo yabuze umuvandimwe, nibwo buzima, ariko ngo aba hafi ndetse buri munsi kandi azatugenera ubutumwa dukwiriye buri munsi, azatwongera imbaraga. Turi mu miliyoni akaduha imbaraga zo kuba twashonje, akaduha imbaraga. Garangiza ngo Mana yaje komeza ifashe. Acha watu tese ulimwengu tutese, watu shimame, watu rene mabaya, hatuta umumara kuvuga ngo mba hafi umukobwa.
turasubira mu gakiza tuvuge ngo nisangize ku muvandimwe. Amen. Twebwe ntitwari dufite uruhare rwo kugira ubwira na Yesu, ariko ni Yesu wadushakishije. 35 agakiza kaje cyane uyu munsi. Ni Yesu wangize umuvandimwe Imana ishimwe cyane. Ntacyo mfite Imana ishimwe
hafi ndetse buri munsi. Haleluya Yesu. Umuntu umuvandimwe yagutabara buke ukwezi kumwe ariko umubwiye ukundi gutya yavuga ko wakabije. Haleluya. Amen. Ariko ngo tuba hafi buri munsi kuva ku wa mbere. Hari n'ababyeyi baba bafite uduhinja ntabwo baba hafi y'uruhinja ngo bamare ijoro ryose, azasinzira akerekera agata ukuboko akasama akagona, umwana Imana igakomeza ikabumba agahinja kugeza aho umuntu azabera umuntu muzima, kuko Imana iri hafi y'uruhinja. Imana iri hafi ya Mushumbano, yari yabuze umuvandimwe, yari amakuru yo kuba akiri hariya, ariko ni muri hafi karamutera ikomezi akavuga Imana. Imana iri hafi yacu. Nanezerewe nuko umuvandimwe yavuze Imana iguhurisha. Samuel yaravuze ngo se twaheranwa n'agahinda k'inzara dufite
ukuvuga ngo amateraniro yose uhagarara ati urebye ibibazo dufite tukavuga ngo uko tubigize ntitutera ni ukuvuga ngo amateraniro yose kuko uyu karabura umuvandimwe twaje kuba tutaramwananira ngo yabuze umuvandimwe nibwo buzima ariko ngo mba hafi ndetse buri munsi kandi azatugenera ubutumwa dukwiriye buri munsi azatwongera imbaraga turi mu biriyo akaduha imbaraga zo kuba twashonje akaduha imbaraga garangiza aravuga ngo Mana yaje ko muzifasha
ndetse buri muntu. Haleluya Yesu. Umuntu umuvandimwe yagutabara buke ukwezi kumwe ariko umubwiye ukundi kurya yavuga ko wakabije. Haleluya. Amen. Ariko ngo tuba hafi buri munsi kuva ku wa mbere. Hari n'ababyeyi baba bafite uduhinja ntabwo baba hafi y'uruhinja ngo bamare ijoro ryose, azasinzira akerekera agata ukuboko akasama akagona, umwana Imana igakomeza ikabumba agahinja kugeza aho umuntu azabera umuntu muzima, kuko Imana iri hafi y'uruhinja. Imana iri hafi ya Mushumbano, yari yabuze umuvandimwe, yari amakuru yo kuba akiri hariya, ariko ni muri hafi karamutera ikomezi akavuga Imana. Imana iri hafi yacu. Nanezerewe nuko umuvandimwe yavuze Imana iguhurisha. Samuel yaravuze ngo se twaheranwa n'agahinda k'inzara dufite, ni ukuvuga ngo amateraniro yose uhagarara ati urebye ibibazo dufite tukavuga ngo uko tubigize ntidutera, ni ukuvuga ngo amateraniro yose kuko uyu karabura umuvandimwe twaje kuba tutaramwanamira ngo yabuze umuvandimwe, nibwo buzima ariko ngo aba hafi ndetse buri munsi kandi azatugenera ubutunzi dukwiriye buri munsi, azatwongera imbaraga turi mu miliyo akaduha imbaraga zo kuba twashonje akaduha imbaraga. Yarangiza aravuga ngo Mana yaje ko muzifasha.